Undi munsi, kuko nari nsigaye mbona nk'utuyoga, nkabona ndashaka gukora muri piston, gukora mu mbarutso, ubwoba bwaranyishe, ndanywa, ngeze hagati mbonye inzoga imaze kundembya, ndi igicucu, mfata pistolet nyikuramo magazine, mbese amasasu, irimo amasasu. Ubwo urabyumva, magazine abatabizi. Ndagenda ndayihisha ahantu kugira ngo ntaza no kwibuka ngo nkayishyiramo. Noneho nyihishe, nyihisha, nihishe, ngenda ndaryama. Mbyutse mu gitondo ndayibura, nkabona piston, nkabura magazine. Nari narwaye indwara yo kwibagirwa. Abana twabanagaho n'abakozi bose ko nabateje umurongo, nshaka no kubakubita n'inkoni nayishakishije, ariko ngatinya gukubita no kuvuga cyane ngo bitamenyekana ko nabuze magazine y'amasasu, ko ni ikibazo kubura amasasu cyangwa imbunda. Ndahishisha, ntangira kwibaza, nkabakangakanga, nti ni bati se fari bambaza icyabuze, nti namwe mutekereza ufite ikintu yahishe, bati se kigiye kiri, nkananirwa kukivuga. Izi ukuntu agatima kakubiseho, nibuka ahantu ari, ntibagenda nabakinishaga. Ni igicucu, ni iki nababeshyaga ngo ni inkoni nabakubita se? Njyewe ni ukubabeshya.